Ikintu cya mbere ni iki? Unity. Unity muzi icyo ari cyo? Ubumwe. Yes sir. Gushyira hamwe. Yes sir. Uriya mujyi tukawufata. Nta mikino rero. Yes sir. Mu gitondo tugomba gushyira hamwe, tukababwira neza uko bigomba kugenda. Operasiyo uko tuzajya tuyikora, ntabwo mutagira ikibazo. Mu gitondo turabaha ibikoresho. Sobuna arahari, nanjye ndahari, tugomba gufatanya. Yes sir. Umugambi ni umwe. Nyogosha, ese sha misiyo naguhaye ntabwo birakunda. Wambwiye ko baza saa 2, ariko saa 2 nta muntu n'umwe urangeraho. Udutuma afande anyirukana ku kazi. Urabizi ko afande anyizera mu kazi kose. Namwemereye ko ngomba kuzarokirita inyeshyamba zose paka dufasha uriya murwa. Nyemerera wowe babwire my friend, udatuma afande anyirukana. It's okay. Urabizi mu ishyamba tuba twaranutse, nta bintu by'imikino ahangaha. Nawe utankinisha nkagucishaho. Nshaka aba bantu vuba vuba mu minota basi babe bangezeho. Sawa sawa. Tesha. Karibu karibu karibu. Tarajya mu bandi. Bite byanyu? Nizere ko mwaje ahantu mubizi. Hano ntabwo uje kwa nyoko, hano uje kwa so. Aha turi mu ishyamba. Ndagira ngo mbabwire ko uwabohereje yababwiye aho muje. Ntabwo muje kuryama, kandi nta nubwo muje kwicara, nta nubwo muje muri korari. Turi kumwe? Safari. Aha turi mu ishyamba, ariko tugomba kurivamo. Nicyo cyifuzo. Turi kumwe? Yes afande. Nizere ko nta miteto muzanye. Mu ishyamba ntihaba umukobwa, ntihaba umuhungu, ahubwo haba abasirikare. Abasirikare b'iki? B'inyeshyamba. Musubire mu abasirikare b'iki? Inyeshyamba. Abasirikare b'iki? Inyeshyamba. Okay, aho turagendana. Turi kumwe? Safari. Icyo nshaka rero, kazi ni kazi. Turi kumwe? Safari. Harabona abonye basa nk'ababishobora, hari nabo navuze ko muje hano mu gisirikare cy'inyeshyamba mutangira gutinya. Abo ngabo ntabwo tubashaka, abo bagenda mbere. Umugambi wacu ni uwo gufata uriya mujyi. Turi kumwe? Safari. Mukaba muri tayari kujya mujya gusahura kugira ngo ibintu bigende neza, tubone icyo kurya. Hari amasambu tugira hano. Ikindi kandi amabwiriza mawuzanye aha ngaha, nta telefone zemewe. Ufite telefone turayishyira ku ibuye tuyihonde. Abafite amaradiyo ntabwo yemewe. Turi kumwe? Dutegereje afande mukuru, niwe ugiye kuza kubaha amawayiza ya nyuma. Turi kumwe? Nkuko nabivuze, aha mu ishyamba nta bakobwa babamo, nta n'umuhungu ubamo, abamenye ishyamba. Turi kumwe? Yes afande. Nizere ko mwiteguye gukora akazi kose. Dutegereje afande mukuru, mu minota mike arabahageze. Ubwo muze kwibuka ko abafite telefone tujya kuzihonda ku mabuye, abazanye amaradiyo ntabwo yemewe, kandi inkweto muzajya mugenda mwambaye ibirenge, kubera ko ntabwo muzambara inkweto ngo nanjye nambare inkweto. Turi kumwe? Kandi icyo dushaka ni ukuriya mujyi tuwufata, tukabona ibyiza. Sibyo? Murare murare ka murare gatoya, amashyi. Kuryama uramenye utarota, abo wasize iwanyu utari bubasange, ubaye inyeshyamba. Turi kumwe? Dutegereje afande mukuru kugira ngo abahe amawayiza ya nyuma. Turi kumwe? Kugira ngo abafite ibibazo muraza kubitugeza hari uko afande yahageze. Ejo mu gitondo no gutangira akazi. Sibyo? Ikihebe kiba ari ikihebe, inyeshyamba iba ari inyeshyamba. Turi kumwe? Nta bintu by'imishinyika aha ngaha. Uzashaka gushinyika azajye kwa. Turi kumwe? Yes afande. Ndabona ibyo bisatsi byawe byanakemera kuba umuntu w'inyeshyamba, niyo mpamvu wowe ugomba kuzahita uhagararira aba bose ureba. Afande. Ariko afande araza kubisinya, afande mukuru. Turi kumwe? Safandi. Ariko ubwo butesi ubujyane. Safandi. Humura ariko komera komera. We nabonye uri umuntu w'umugabo. Tuzakorana akazi neza. Safandi. Reka dutegereze afande mukuru. Sibyo? Safandi. Kandi igihe cyose ari buhagerere nta muntu wemerewe kuvuga. Ndashaka ko muri we mwanutse mukamwereka ko muzashobora akazi. Turi kumwe? Yosafani. Karibuni afande. Surubuni. Yes afande. Abona akazi urimo ugakora neza. Yes. Yes afande. Afande. Izi ni za nyeshyamba wambwiye ngomba kurokirita. Afande, akazi ndi kugakora neza. Ndabibona rwose. Ndagira ngo umenyeshe ko urabona abonyemo bari tayari cyane nka kiriya gisore. Ndimo ndakibona. Mbona twajya tukirindisha kuri rya shyamba ryo hirya. Ushobora kuba ashoboye akazi rwose. Kandi ryaturokiritira abandi. Birumvikana kuko aziranye n'abantu benshi cyane. Mbona yazaba uwungirije Surubuni ari we ngewe afande. Birashoboka rwose. Cyambere ni discipline. Ariko hari akandi nabonye nubwo karacyafite amaraso y'ubusore. Abo nibo tuba dushaka bagifite ingufu. Nako gashobora kuba kaba keza tukajya tumwohereza muri wa mujyi agaterekayo ya nkoresho yacu. Bagomba kumanza bakatureberaho. Kandi ikindi nababwiye ko afande hari amabwiriza abana basanzwe namaze gutanga, hari icyo uri bwongereho nk'umuntu mukuru nababwiye ko abafite telefone tugiye kuzimenagura. Birumvikana. Turazishyira ku mabuye. Nemere kwitunga ninjye njyenyine. Nanjye barabizi ko ntayo ngira. Babyumva ko bimeze. Afande, icyo ugomba kumenya hano ntabwo twafande. Ndakumva. Ndakwizeza ko akazi kose wampaye nzagakora neza. Ugomba kugakora neza. Kandi shaka ko wananyongera rank. Aho ukora akazi ibintu byose bizaza. Kandi ikindi ndagira nkwizeze ko umuntu uzashaka kuzana amatwara atari ayo mu ishyamba uwo tuzamucishaho. Niko bimeze, agomba kunyura ibusamo. Kuko nta kazi aho twavuye. Sawa afande. Icyo nshaka kubabwira nanjye, hano ntabwo twaje gukina. Hano turi mu ishyamba. Uriya mujyi tugomba kuwufata. Yes sir. Tukawufata bugwe. Ntabwo twaje hano tuje gukina twese. Ikintu cya mbere ni iki? Unity. Unity muzi icyo ari cyo? Ubumwe. Yes sir. Gushyira hamwe. Yes sir. Uriya mujyi tukawufata. Nta mikino rero. Yes sir. Mu gitondo tugomba gushyira hamwe tukaba neza uko bigomba kugenda. Operasiyo uko tuzajya tuyikora. Ntabwo mutagira ikibazo. Mu gitondo turabaye ibikoresho. Surubuni arahari, nanjye ndahari. Tugomba gufatanya. Yes sir. Urabyumva? Yes sir. Asante afande. Yes sir. Afande ariko mfite ikibazo. Mufite ikihe kibazo wowe? Mwabitubwiye ko hano mu ishyamba nta mukobwa cyangwa umusore ugomba kuhaza, ariko mutubabarire muturangiye hano ubwiherero buri bwose turenda gupfa. Urashaka ubwiherero wowe? Afande. Ubwo ntushaka gucika wowe? Afande hoya. Afande aba bantu twabaha uruhushya? Aba bana bakagira uko bajya kwikebanura. Twese tugomba kujyayo. Asante afande. Wowe wagenda. Iminota 3 mugarutse. Yes afande. Turi kumwe? Yego. Ntawe ufite ikibazo? Afande nanjye ndashaka kujya kwihagarika. Ushaka kujya kwihagarika? Yego afande. Wibuka no kwiyicaza cyangwa no kwiryama. Oya. Wiyemeje gukora akazi? Akazi ndagakora afande kandi neza cyane. Nizere ko ntabwo bufite. Ntabwo. Afande, uyu nawe dushobora kumuha uruhushya? Ahera umuhe. Niko sha. Yes afande. Genda. Asante afande. Ariko wibuka no kwiyicaza. Ndabikora afande. Ndetse no kwiryamika. Kahiye koko. Ugize ngo ugize ngo Yesu we. What? Roboni. Yes sir. Abantu bahaye uruhushya ko mbona batagaruka. Yagenza bite? Afande sinzi ariko nabonaga basa nk'abafite ubwoba. Bashobora kwanga kuba inyeshyamba. Twasanga batadukitse. Afande simbizi. Nibaramuka babuze nawe ubure. Nawe ubure. Urabubyumva. Kujye nta kindi twavugana ntongeye kubabona gutya. Kuko twari twabafasha bitugoye. Yes sir. What? What? Jesus is Lord.